Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 30 z'ukwezi kwa kane umwaka ni 2024 tukaba twongeye kugaruka muri studio turi kumwe na Revera Pasteur Christine Coleman nawe mu kumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abanyarwanda kandi musuhuze n'inshuti z'abanyarwanda aho baherereye hose ndetse musuhuze n'izo mpirimbanyi za demokarasi nabo bose baharanira uburenganzira bwa muntu. Haleluya, ndabasuhuje mwese mwese banyarwanda banyarwanda kazi ahumva ikirimi cy'abanyarwanda kuko ndabizi ko hariho n'abakongomani bakurikira iyi radio yacu. Si radio yacu gusa ahubwo ni radio yanyu, ni radio ubumwe, ubumwe abashaka bose, amahoro abashaka bose, ubwisanzure, demokarasi mu gihugu cyacu. Tubahaye karibu karibu rwose. Ubwo ngubwo rero turanezerewe kubana namwe, murakoze kuba muri kureba iki kiganiro. Murakoze cyane nkuko bisanzwe rero muri buze kuba muri kumwe nanjye wabategura iki kiganiro akaba ari François Mutuyemungu na ekipe tekinike turi buze kuba turi kumwe. Banyarwanda banyarwandakazi, uyu munsi tukaba tugiye kureba ku ngingo zigera kuri ebyiri. Nkuko nababwiye tuzajya dukora ikiganiro kigufi, ikigo kitari kirekire cyane. Nkuko nababwiye ntabwo mfite access kuri studio isanzwe musanzwe muzi, turi mu kazi kandi turi mu rugendo, ariko ntibutubuza gukora no kugeza ku Banyarwanda amakuru biba bitambuka. Kubera ko radio y'ubumwe nkuko tubizi nyine ni ikirango cyangwa ni ikimenyetso cy'ubumwe, ni radio ya revolution aho buri wese atumiwe gutanga ibitekerezo igihe cyose byaba ibitekerezo byunga Abanyarwanda cyangwa bigira icyo bizanira Abanyarwanda. Twa tugiye rero kuba tuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri. Turi buze kureba ku gihembo cyagenewe intwarikazi rwose, ndavuga mu generali ku rugamba, ntabwo ntinya kubivuga, umukobwa Pose Sabagina Karine Kanimba. Nyuma y'urugamba rukomeye cyane yarwanye, ndibuka rwose umunsi wa mbere mutumira hano kuri radio y'ubumwe,
byari ibintu ubona rwose bisa n'ibitungurana. Ikinyarwanda cyari gice cyane, ariko ubu ngubu arakindusha. Ntiwareba bereka ko nibyo bavuze ngo icyo ushyizeho umutima n'imbaraga nta kidashoboka. Ariho mvuga ngo Yesu wikene ntazagira umuntu uzababeshya. Bimwe FPR yakanze abantu ngo ntacyo wakora, ngo FPR irakomeye, ngo Kagame arakomeye, ngo abarobisite be barakomeye. Reka birya byose n'umuyaga ntihazagire ukubeshya. Hagize gutya haguruka umwana w'umukobwa Karine Kanimba ukiri muto cyane rwose, aravuga ati enough is enough, ibyo mwakoreye abanyarwanda birahagije, nanjye ngomba guhaguruka nkashyiraho akanjye. Intambara biratangiye. Ndibuka ko tumutumira bwa mbere kuri radio umwe rwose, twaganiriye byinshi cyane, kandi akagumya ashyira imbere avuga ati ntabwo ari papa gusa, n'abariya bose bandi bafunzwe bazira kuvuga ibitagenda, bafunzwe bazira kuvugira rubanda, bakuvuga bariya bose ba idamange amange, abantu nk'aba Karasira, abantu nk'aba Cyuma, abantu nk'aba Teo Umubavu, abantu nk'abibagiranye na Mushayidi. Ibaza uti iya leta FPR ipfiki n'icyo bita umucikacumu, uragakora icyaha utari umucikacumu. Iyo umucikacumu noneho iyo bagiye guhana bakuru inshuro igihumbi, umuntu bita Mushayidi ushobora kubaza iya leta FPR ukabaza uti yabakoreye iki? Ariko ngo muri ya gahunda yo kugira ngo bacecekeshe abantu batinye ikintu bita abacikacumu, ku buryo ubona ko twarabibonye ibyo bakoreye Kizito, twabibonye icyo bakoreye ba Rwigara, twabibonye ibyo bakoreye ba Rwabukamba, twarabibonye ibyo bakoreye umupolisi mukuru biciye Indera, nawe musope twagiraga mu mapeti manini twagiraga mu by'ukuri. Tuba tubona ko ari ibintu byinshi bigenda biba. Umwana w'umukobwa rero rwose akaba aragabanya intambara ikomeye cyane, twaramubonye ahantu henshi cyane, twamubonye mu Butaliyani rwose, umwana w'umukobwa asobanura Abataliyani mu Gitaliyani kimbitse rwose. Hari yaranantunguye cyane, ntabwo nari nzi ko avuga n'Igitaliyani, nkeka ko na Spanish avuga byose. Harimo asobanura Abataliyani rwose mu Gitaliyani gikeye cyane. Ndavuga ngo umuntu bita Vensa Biruta rwose mu minsi iri imbere ashobora kuzaruzinga akazi, kubera ko twarangije kubona foreign affairs, umuntu ushobora gukora diplomasi kandi akumvikana, ijwi rye rikumvikana, yarangije kwidemarika tukabibona cyane. None nagira ngo mbaze naciye ku ruhande, nzi ko nawe ari ibintu ukurikirana cyane, nyuma yuko Paul Rusesabagina ariko we mu byumweru nka bitatu bishize twabonye ambasade ya Amerika yerekana filime Hotel Rwanda bongera kwigarurira mu matwi no mu maso y'Abanyafurika muri Lesotho, aho yerekanywe Kigali ntabwo byanyuze mu matwi neza. Nta byumweru bitatu bishize tubonye umukobwa wa Paul Rusesabagina, yewe mwita umukobwa we nubwo ari umwana yareze nyuma yuko muri Jenoside ababyeyi be bombi bari bamaze kwicwa bakiri uduhinja, we na mukuru we ni papa wabo, niko tubyita kuko ni baba bareze bari impinja. Yanatangaje cyane rwose, nibyo mvuga ngo ya mana igumye ikurikirana. Hari Paul Rusesabagina muri 1994 wakijije abantu 2,200 ingahe, nubwo Kigali yashatse gushaka kubitesha agaciro, ariko kuri ni ukuri ikinyoma gihabwa intebe rimwe kandi gifata esanse kikagerayo kare, ariko kuri kugenda gakeya iyo hagitungutse ikinyoma kirashonga. Nibyo byabaye kuri Paul Rusesabagina. Ntacyo batakoze ngo barwane n'izina rya Paul Rusesabagina n'ubutwari bwe. None wa mwana warezwe niwe waje gutangiza urugamba none rwo kubohora papa wabo, ubwo yari yashimuswe n'ibyihebe byamugejeje i Kigali. Umwana w'umukobwa arwanya urugamba rukomeye cyane, afatanyije n'abavandimwe n'abandi bose, namwe mwese, natwe twese, ni intambara twari turimo. Ariko mu by'ukuri byari biryoshye cyane kurwana intambara n'uriya muryango, n'iby'agaciro. Madamu Tasiana rwose tujye tumushimira cyane, tuvuge ngo warareze abana, yareze abana, abaha umuco wo gukunda igihugu, wo gukunda abantu, ko yari intambara nziza cyane rwose. Tukavuga tuti kuba turi mu rugamba n'uyu muryango ni iby'agaciro, ariko byagera ku muntu bita Karine Kanimba we kavuga ngo inka rwose mu gishwati, uko bizagenda kose tugomba kuzayimuha, kandi koko aranayikwiye kubera yuko
ijwi rye ryageze kure cyane. Tugize gutyo tubona umusebejo ejo bundi bamuhaye award, bamuhaye igihembo nk'umuntu washoboye guharanira gufunguza umuntu uzira kuba ashaka ko ibintu bihinduka, ashaka ko demokrasi, urubuga rwa politiki rwafunguka mu Rwanda, ashaka ko ikintu kijyanye no kurenganywa akarenganika acika mu Rwanda, aho tuzi ko umuntu bifuza ko abatuye u Rwanda bose bagira uburenganzira bungana, haba imbere y'amategeko, haba ndetse no mu gusaranganya ibyiza by'igihugu, atari agatsiko kagenda kakiharira ibintu konyine. Tugize gutya rwose tubona mu birori byiza bishyushye cyane rwose bije bikurikirana n'uko papa wewe afunguwe nawe yari ahari rwose, niyo award bamuhaye yarayimutuye. Ndavuga ngo byari by'agaciro kuba mwino ntambara twabayemo kuva ku ntangiriro kugera ku iherezo, tugiye kutarahera nuko nawe yabivuze ati, nkuko Kayene mu ijambo yavuze bamuha award yavuze ati, nubwo papa bamureka uje ariko urugamba ruracyari rurerure kubera ko hari benshi barimo kuburira muri ziriya gereza, mu magereza azwi n'atazwi mu Rwanda. Ubwo abashatse kuvuga bari abayidamange bose bari abakarasira bari bamushahidi nabo bose batomu n'abarusagara bari bose rubibaza icyo baziruka kibura. Hari benshi cyane, hari abavugwa n'abatavugwa, hari abicwa, araburirwa irengero, yewe byose ukabona ko mu by'ukuri byose yabishyize mu kintu kimwe ati, nzakomeza kuvuganira abo bose barenganywa n'iriya ngoma y'agatsiko kugira ngo uburenganzira bw'umunyarwanda bureshye kuri buri umwe utuye mu Rwanda. None mwebwe ko nzi ko namwe n'urugamba twabanyemo rwose, nkuko nazakubwira nti njyewe byabaye by'agaciro kuba mu rugamba rumwe n'uriya muryango. Navuga ngo biteye ishema kuba turi muri bamwe babaye muri rugamba tudashyize imbere iby'ubwoba cyangwa iki, kubera ko tuzi ko nk'uko umuntu matatajya bivuga ngo ubwoba butoba ubwonko, niho FPR burya yafatiye abantu. Ariko iyo ikintu by'ubwoba ushyize ku ruhande, urugamba urarwana, kandi igihe cyose uri mukuri nta muntu ushobora kugutsinda. Niki mwabitubwiraho ku iki gihembo kije gikurikirana no gufungwa kwa Paul Rusesabagina ndetse no gutangira kwamamaza ya filime bati Kigali yagerageje gushaka gutesha agaciro ariko bikananirana, ukabona ko Amerika igumya gupushinga izina Paul Rusesabagina, ipushinga na Karine Kanimba Foreign Affairs wacu. Ngiye navuga ngo from today abantu muri opposition nababwira ngo tutarajya kure, dufite already Foreign Affairs Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga udukinira diplomasi hasi no hejuru, Karine Kanimba. Ijambo ni ryanyu Revera Pasteur Christine Coleman. Yego, murakoze. Nukuri rwose nta Imana icyubahiro iyo mbonye abana nk'abariya, abana bafite uburere. Uriya mukobwa ni umukobwa ariko koko ni umujenerali, kandi arahesha igihugu cy'u Rwanda ishema, arahesha abanyarwanda ishema, ababyeyi bose nakubwira. Umukobwa mwiza, umwana warezwe neza, uticya, utagambanira abandi, uvuganira abandi, kuko burya abana b'abategetsi, abagore b'abategetsi bagombye gushinga kwita ku bantu bagowe. Donc urabona ko ari gukora ibintu nk'iby'umukobwa perezida yagombye gukora. Hari umuntu wateye umusingo kuri Twitter ari kuvuga ati Force Family, ati murebe iyi foto ya Force Family, ni ukuri babyitwayemo neza. Kubona yarabonye kiriya gihembo, navuga ngo si we wenyine. Mu buryo bwo mu mwuka birashushanya ko Imana hari ibihembo ifitiye impirimbanyi zose, ariko burya igihembo ugihabwa umaze gutsinda. Mu yandi magambo, Imana iri kuducira isiriko, impirimbanyi ba bandi bavuganira abafunzwe, ba bandi bavuganira abicwa, abo bagiye gutsinda bagiye guhabwa ibihembo. Ubwo rero akaba uwagize ati
nizera yuko hariya I Kigali nabo batagira icyari bagatangira gukora ibintu bafite bakavuga bati natwe dufite igihembo Ange Kagame ibi ni ibyo ntago dushaka kubyumva nyaboneka nimubibona mu byamaganire kure kuko araba ari bitirano araba ari bihimbano ariko ndakubwiye n'ukuri reka dukorere imana reka turwanirire abarenganywa kubera yuko ingorano zirahari kandi iyo ubonye ibintu nka biriya bibaye kuri Karine Kanimba n'ukuri umutima wacu wuzura ubwuzu tukagira n'imbaraga zo gukomeza kurwanira babandi batagira kivurira nta kintu cyo gutinya kirimo babandi mwirwa muduhamagara ngo ariko bakwise na mwabaye mute ngo ariko urabona ngo Kagame wamushora nimuceceke tuzi ibyo turi gukora nimutureke dukore ahubwo namwe nimuze kuko igihe cyo guhembwa nikigera imana ntishaka ngo muzabe muri kureba uri ari guhabwa mwebwe mutari guhabwa ariko se mwahabwa gute niba mutari kuvuganira abantu bicwa abantu bafunzwe n'abantu barenganywa muri kiriya gihugu murakoze ijambo ni iryanyu ahantu niho nibuka ikiganiro cya mbere natumiyemo Karine Kanimba kuri radiyo umwe ndimo muganiriza ku bijyanye na n'umukobwa Ndabaga nabwo intu rero umukobwa Ndabaga umwe batwigishije mu nsigamigani z'u Rwanda rwa kera aho batubwiraga ko hari umusaza rwose wari warabyaye abakobwa gusa ubundi kera kugira ngo uve ibwami waragiye mu mirimo ibwami wagombaga gusimburwa n'umuhungu wawe umusaza rero ntabwo nta mwana umuhungu yari yabyaye yari afite umukobwa gusa umukobwa rwose ako bishoboka byose ngo yica amabere akora byose yiga kurasa yiga ibya kigabo byose arangije ati njyewe ngiye kujya rwose gusimbura data atazapfira ubwami kuko kera iyo wagutarabyaye nyine ukabura umuzungu uzakusigariraho ugeze mu zabukuru byabaga ari ikibazo nayo mbimubwira ntabwo wende yabyumva ngo namubwiraga nti ubungubu nawe uri Ndabaga kubera yuko utangije urugamba kandi urugamba ruzagirira abanyarwanda akamaro ibi byose niyo ngaruka ngavuga ngo ni irihe somo ku babyeyi barerera u Rwanda atari biriya bya Kigali byo gufata abana ukabuza ubwonko mu bintu by'ibinyoma by'ubugome urugero rw'umuryango wa Paul Rusesabagina urugero rwa Karine Kanimba ku bana banga n'abagenzi be njye ndibuka mutumiwe kuri radiyo akagombye kuba yari afite ubwoba ko bari muri shoke papa we nibwo bakimara kumufata n'ibiki byose ariko yari afite izo mbaraga zivuga ngo tuzarwana kandi papa wacu tuzamufunguza ndibuka mbwira ati nandikiye Karine nandikiye Ange Kagame nk'umuntu twiganye mwibutsa principles batwigishije ku university ko tuzagomba kuzavamo abana b'intangarugero bazubaka Afurika y'ejo hazaza ati amubwira ati Ange ko uzi ko umubyeyi aryoha wabwiye papa wawe agafungure papa wanjye Ange ngo yanze kumusubiza ariko aka kanya iyo yavuga ngo imbaraga z'Uwiteka iyo urwana urugamba rurimo imbaraga z'Imana rurimo ukuri igihe cyose ndavuga ngo urarutsinda niki wabwira ababyeyi bose barera abana kugira ngo barera abana nk'uburyo tasiyana ne kuvuga pose sabagina inzavu kuko buri burere burya butangwa n'umubyeyi bitangwa n'abamama burya ba mama bacu nibo baduha uburere kuko ni mvuze ngo uburere bw'abariya buriya mwana w'umukobwa yabuvanye kwa Tasiana Tasiana ni umubyeyi wo gushima yakoze byinshi twongere twibukiranye ko bariya abantu uko ari babiri bari bamaze kubura ababyeyi muri jenoside ari impinja ariko ukabona ko Tasiana yabareranye umutima muntu kandi kubabwira ko batagomba kugira uwo birengagiza n'icyo wabwira abandi babyeyi njye biranashimisha cyane nk'umubyeyi kuko nta byinshi nabivugaho burya ababyeyi aba mama mufite byinshi kandi mwe dukesha ubuzima nabwira ababyeyi ngo reka twigishe abana bacu gukunda
reka twigishe abana bacu kuva mu moko biragaragara ko rwose Paul Rusesabagina na Madamu Etasiana bareze abana babo bababwira gukunda abahutu n'abatutsi njyewe Tasiana n'inshuti yanjye turaziranye Tasiana n'umututsikazi ariko wa mututsikazi utaba mu moko Paul n'umuhutu twese turabizi utajya nawe mu moko areba ko badobuse bari abana n'abatutsi ariko abo bana b'abatutsi baragenda babuhoza papa w'umuhutu ubwo rero navuga ngo nimwigisha abana banyu urukundo kuko urukundo ni intwaro itajya itsindwa kandi ababyeyi ntibagasuzugura abana babo bavuge batari kowe kurakana kuri imfubyi nyaboneka byihorere tuzajya gushaka undi murobiste undi munyamakuru oya erega ntitukirebe ntukirebe ntukavuge ngo wowe urasuzuguritse wowe ntabyo uzi ntabwo wigeze uba umupolitike bariya abana ba Rusesabagina bamufata ntabwo ari abantu bajyaga muri politike ngo birwe bari kuri Facebook bari kuri za Twitter bari kurwana nk'impirimbanyi oya barabyize bivuga ngo Imana ukiri aho ngaho ukiri aho ngaho Twitter ya Karine nyibuka mu iryo minsi iriho nk'abantu 120 cyangwa oya wewe wayibonye utinze yatangiriho n'abantu 15 njye muri icyo gihe none nakubiseho ijisho ubwoba buranyica ni ukuvuga ngo wowe ntukirebe ngo uvuge ngo nta kintu nzi nta experience abantu Imana iri gushaka no kubohora u Rwanda ntabwo ari abantu b'inararibonye umuntu wese ishaka ni wa wundi uvuga uti mana nemeye kuba igikoresho cyawe nkoresha uwo nguwo imana izamukoresha kuko imbaraga si zawe imbaraga z'imana niyo ifungura imiryango ubwo rero reka bibere isomo abana b'abajene bose b'abanyarwanda siritu aba youth aho muri hose nimuhaguruke niba imana ikoresheje kanimba nawe yagukoresha nanjye dore kunkoresha na Francois uri kumukoresha ariko kugira ngo dukoreshe nuko twavuze ngo mana turahari niki twakora hari ikintu buriya njya nibaza reka mbaza abakunzi ba radiyo ubumwe nshaka kubaza abakunzi ba radiyo ubumwe kandi bazatubera imfura badusubize ese bakunzi ba radiyo ubumwe mwaba muzi izina kanimba icyo rishatse kuvuga mwaba muzi se impamvu nubwo ababyeyi bigendeye ariko izina bahawe bararikoresheje ndagira ngo mbwire mu gatsiko mbere y'uko batangira kugira ishyari ry'uyu mwana babanze bajye kureba izina kanimba icyo bisobanura bongereho na Rusesabagina barebe nabyo icyo bivuga niba bisobanukirwa bizaborohera kwicisha bugufi bamenye yuko uriya mwana umwana ufite misiyo ku inosi na Rusesabagina nuko iyo baza gusobanukirwa reba ukuntu Karine Kanimba yakubise hasi diplomasi ya Kagame n'abariya ba Vincent Biruta bakirukanka ahantu hose ku mwana hose akagenda aterura akubita hasi yikomereza akanya ukabona ko mu by'ukuri i Kigali nta muntu uri yameze iri guhagara imbere ya Karine Kanimba nta n'umwe erega ikindi nakongeraho buriya Rusesabagina na Tasiana ni abantu babana cyane Rusesabagina ni wa muntu z'abanyarwanda bose aho muri niba mwarahuye rimwe ntajya kwibagirwa hari ukuntu twa tuganira akambwira ati kana kubanga ubwo rero uriya muryango ni abantu babana neza ntabwo ari abantu birwari gushotorana urabona mu Rwanda uriya muhungu wadoderaga perezida Kagame ukajya kumva bumwihoreye mu gice cya kabiri cy'ikiganiro nibwo tugiye kuvugaho komereza aho ngaho kubana rero narindi kubye emphasizinga kubera ko nubwo tubona Karine Kanimba njyewe biriya nabigiyemo mbereho gatoya mbere y'uko namenyekana hari ukuntu twajyaga dukora inama ariko burya abantu bamufungura imiryango ni bariya ba Kitty Coast buriya Kitty Coast ni umuntu wakoze ibintu byinshi cyane behind the scene ariko kugira ngo abikore
nuko ababyeyi ba Karine Kanimba bari abantu babana neza babandi bagiriye neza bakaza bakitura ineza bayitura umuryango Kagame se ni bande yagiriye neza ni bande bazamwitura iyo neza ko na babandi aha bose bazi ko ari umwicanyi ubwo no navuga ngo kubana neza ni ikintu cy'ingenzi uyu munsi ushaka kubutankeneye ariko ejo ukankenera aho niho bajya bavuga ngo nyamutegera kazaza ejo yego ni ngombwa kubana neza n'abantu kuko ntabwo uzi icyo umuntu kana kazaba ejo iki aha hari bitera kwibaza ukavuga uti ntushobora gufata igihugu cyose ukibuze gutekereza ufata igihugu cyose ucyoze ngo ukore ibyo bita iyozabwonko abantu batekereze kimwe abantu ugeze ubwo bita ngo ni ibifofomanga ni ibidebire ni ubwa mbere burya mu mateka y'u Rwanda ngo twigeze kugira umuperezida twigeze kugira umwami w'umusaza akaba n'umusizi uwo bitaga ngo umaze impaka niwe wageze aho yicira n'umwana we amaze kwicira umwana we ahimba igisigo cyita ngo sinzongera gukunda ukundi urabona ko niba perezida ageze ahantu atuka abantu ngo ni ibifufumanga ni ibidebire ni ibintu bitagira urutirigongo ati rwose ngiye mbabazwa no kuba ndi umwe muri mwe urumva mu by'ukuri nta gihugu dufite kugeza ubwo perezida atuka abajenerali abaminisitiri abadepite umutegetsi mu nzego zose ati pe mwebwe muri n'ibifofomanga muri ibidebire wumva icyo gihugu gisigaje iki mu by'ukuri nimba na nyir'ubwite yavuga ati turi ibidebire turi ibifofomanga turi ibintu biri aho ngaho bitagira urutirigongo igihugu ntawe kiri kugana kubera yuko abantu bose bogeje ubwonko ariko muri uko kubwoza nabo barabyemera barozwa none se ko twebwe batabwogeje kandi twarahabaye donko abantu ntabwo bashyize mu bikorwa ibyo bize mu mashuri urabona ko harimo n'abaminisitire abanyamategeko abadepite b'ubwoko butandukanye bamwe twariganye biga kugira freedom abantu benshi turanasengana ariko umuntu utaranize umuntu tutazi n'aho aturutse akaza akabategeka mwese mugashyira horeme nta no kuvuga muti reka nibuze turwaneho gakeye igihugu rero ntabwo kiri kugana kuko mu Rwanda nta banyabwenge basigayemo hasigayemo nyine ibyo bifofomanga abo bantu bemera bakabita nayo mazina umugabo bakakwita gutyo ntuhaguruke ngo nibuze unamukubita ikofi uvuge uti ntukanyite gutya abajenerali 54 n'abandi bantu benshi bize za universite bize iki birababaje cyane kugira ngo umuntu rwose umeze kuriya birababaje nta magambo ahari abantu bagomba guhaguruka bakamenya ko buri muntu imana yamuremanye ubwenge kandi ikamurema mu ishusho ryabo bagahaguruka bakavuga bati tugiye guharanira uburenganzira bwacu ushobora gukora ibyo ushaka ariko njyewe dore nahamagaze nta nubwo hankura ngiye guharanira uburenganzira bwanjye nk'umugabo hanyuma mproteje famiye yanjye aho ngaho rwose aho ngaho turahumvikana kimwe cyane ibyo mbwira ngo abitwaza ngo ese ngo dufite ubwoba tugize gute gakondo ntawe uzayitubohoreza bamwe muri twe tuzabitamba ariko icyo tuzi cyo ni uko urugamba tuzarutsinda niyo nirwa mbwira abantu ngo nyakwigendera Nkurunziza niwe wigeze kuvuga ati ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryawe ntirizigire rigiraho byibukirwa ariho njya mbwira abantu ngo abanyarwanda bagomba guhaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo nibatabikora bazaba abacakara aho babisize babyara abacakara nabo bazabyara abacakara niko bizagenda iyo ubona batangiye kwirukana abantu muri za Kangondo ntacyo babahaye bakabajugunya hariya za Kanombe ejo bazabananira babajugunye hanze ni uko bazagenda kandi koko Kagame yavuze ati ntibizabatangaza ko hari igihe mu Rwanda zaba hatuwe n'abanyamahanga gusa iyo porosesi barayitangiye bajya gushaka izo mpunzi zivanze zigira gute amasambu bayambura abaturage babeshya ngo ni mu bishanga ariko bakabihereza ba bafeti amerika bafite aho guhinga n'iki ariko ibyo ni sisiteme bakoresha yo kugira ngo bagende bambura ubutaka rubanda babakenesha bicwe n'ibindi n'inzara n'ubukene bw'akarande
kugeza ubwo bagenda bisohoramo bisohoramo bisohoramo. Ibi bintu ni tactique zo kwirukana abaturage mu gihugu. Ibi bintu mu gihe cya ba Staline barabikoze muri za Ukraine, gufata abaturage mukabambura imirima yabo, mukabahingisha igihingwa kimwe, mukabagenera ibyo kurya igihe mubishakiye. Ibi nibyo ubona bakora, guhingisha abantu urusenda gusa, wahinga amatona angahe kugira ngo utunge umuryango, guhingisha igihingwa, guhingisha abantu ibigori gusa byonyine, udashobora gushyiramo akajumba, umwana udashobora gushonza ngo acemo, wumvishije mu Ruhengeri noneho ko ngo n'ibirayi kubisarura ugomba gutanga ruswa, utayitanga ntusarure. Ubyumva ko ni strategi nk'iza Staline yakoresheje muri Ukraine, aho rubanda rugenda rwamburwa gakondo mu buryo bw'amategeko, kuko no muri Ukraine icyo gihe za ba Staline abaturage babahigishaga ibinyampeke, izo ngano leta bakabatuza ahantu hamwe bakaba bahingisha, byakwira leta ikabibika. Nta muntu ugomba gutera imbere, iyo nayo ni ubundi buryo, ni jenoside yindi yo kwicisha abantu ubukene, ukabambura imitungo yabo mu buryo buri sistematike mu gihe kirekire. Wowe ureba Abanyarwanda bose, abantu bahoze mu Rwanda bose bafite amafaranga bararangiye, barwigara barabishe batwaye ibyabo, barwaye ubukamba barabishe batwaye ibyabo, Mironko wananiwe bananiwe banabafashije cyane, ibyo bakaje kuhakwa baramufunze, bakaje guhakwa iriya ntambara mubona y'inkotanyi, kaje guhakwa 50% by'iriya ntambara niwe wayifinanshije, wavuga ko intambara y'inkotanyi kaje guhakwa afitemo 50%, kuko mu mafaranga yatangagayo ibintu byose baratanze, uvije ko no mu bafunguwe nawe arimo, nta n'indi muvuzi ko afunzwe. Bikwiye ko hariho gahunda yo kugenda bambura abantu bahoze mu Rwanda gakondo yabo, ubundi bahubwo bakazana abanyamahanga bo ntacyo babateye, kuko nta gakondo bahagira. Igihe bashakira abantu babwiye bati mugende, ariko ukabona ko ari agatsiko mu gihe cy'imyaka 20, 30, 50 kazaba gasigaranye igihugu cy'u Rwanda, abandi barabaye barapfuye. Kuko iyo utangiye kwicisha abantu inzara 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 inzara, ubima uburere, ubima ibyiza by'igihugu, ni agatsiko k'abantu bake bake bagumya kuzamuka, ukazajya gushiduka n'ubundi. Bya bindi nababwira ngo ni ubwami buvuguruye bwagarutse, aho umwami atunze byose ari we ugena, aguha uwo ashatse, akambura uwo ashatse, niyo sisiteme irimo. Kandi bayigaruye mu buryo bukomeye cyane, gukenesha abantu ukoresheje imisoro itabaho, byabanane na gusorera n'ubwo butaka buke bafite, bagatwara iyo mirima yabo, urangiza ukabahingisha igihingwa kimwe ubizi neza ko abana bazarwara bwaki, bakazicwa n'izo nzara z'igihe kirekire. Ibi nabyo twavuga ko ari indi jenoside yapanzwe mu buryo bw'ubwenge, kandi mu gihe kirekire runaka, igice runaka badashaka mu Rwanda kizaba cyarivanyemo, cyarapfuye se cyangwa cyarasuhutse. Ibi ngibi byarakozwe na Staline muri Ukraine, abantu bazasome bakurikiranye amateka, ni nabyo barimo kwaplika muri kiriya gihugu cyacu. Iyo batangiye ngo nta muntu ufite ubutaka, bakabahingisha ibyo bashaka, bakabuza kwihingira amasaka y'igikoma, bakabuhingira bakabuza gushyira utugozi munsi y'urugo cyangwa iki, biriya byose ni uburyo utangira kwicisha abantu abaturage inzara, kugira ngo bo bonyine bazivane mu gace ushaka ko bavamo. Reka nkore kujya gufata amazi, tugaruke mu gice cya kabiri tuganira ku kibazo cya Moses Twahirwa. Moses arazira iki? Moses ko ari umwana mu rugo kwa Kagame, Moses bigenze gute? Murakoze cyane, ngira ngo rwose tuze mu gice cya kabiri. Wari wakomoje ku munyamideli Moses Twahirwa, yarafashwe arafungwa ngo bajya no kumupima ibiyobyabwenge. Ibi bintu twarabibonye ubwo umuntu bita Jay Paul yafatwaga, nawe yajyanwe gupimwa ibiyobyabwenge. Mu by'ukuri turabizi neza ko bitemewe ubundi mu mategeko, nta hantu umuntu yaba akurikiranyweho icyaha ngo cyo gukoresha impapuro mpimbano, warangiza ukajya kumupima mu maraso kugira ngo urebe ko arwaye cyangwa afata ibiyobyabwenge. Mu by'ukuri ubona ko ari ibindi yihishe inyuma biri. Abantu bakomeje kuvuga bati ariko uriya munyamideli Moses Twahirwa ni muntu ki? Bigaragara ko
mu minsi yashize ibintu byari byabaye urabyibuka, ntabwo twari tuzi ko azanasubirayo, ariko ngo habaye akoropasi zo kumushukashuka ngo nagaruke nta kibazo, arasubirayo ariko bimera biriya byarwigaragwiga, nawe yarahunze ageze hanze Kagame amutumaho umugore we ati bana baragukinishije rwose, ntabwo ari twebwe, dore umugabo wanjye aranyumye itaha rwose nta kibazo uragira, ariko mu by'ukuri ageze uko byagenze urabibonye. Ziriya nzu z'imideri barimo barwana turabizi ko arizo umuryango we mushaka gutwara, ariko umuntu bita Moses tugomba kubanza tugasubira inyuma tukabanza tukamenya ese Moses ni muntu ki, Moses yageze mu muryango Kagame gute, bamwe baranabijurujura bakavuga ko rwose yaba yaragacishijeho na Ange, nubwo batabivugaga urumva ko umuntu ageze aho ariyo wambika umuryango wa Kagame, byumvikanaga ko burya abatayeri urabizi baragupima, yapimaga Kagame amataye yose, agatuza, maguru y'iki byose, mu ijosi byose, yagira kuri muka Kagame ubwo atakora yazi uko angana, kuko ubona ko bariya batayeri baba bapima utuntu n'utuntu, ubwo yajya kugera kuri Ange we bagashaka sirimezire yagombaga kumwegera agapimaho, urabibona mu by'ukuri urabona ko abantu bamwe barabifata gutyo nk'aho Moses ari akantu gatoya, ariko Moses ni ikintu kinini cyane kandi cyinjiriye muri uriya muryango, ujya abantu bavuga ko memu umuntu bita Ange Kagame yari yaramupfiriye, ko byapfiriye ntawe uhazi, ariko n'ubu bikaza kuba ikindi kibazo kubera ko Moses yagendanaga n'umuntu bita Alexia Mupende. Alexia Mupende ni we wakundanaga n'uriya Bertrand Ndengeye waje kurongora Ange Kagame. Mu by'ukuri Ange Kagame yapepuye Alexia Mupende umusore, arangije baranamwica ko Alexia Mupende yarishwe, kandi mu bamwishe wari ukugira ngo Bertrand asigarane Ange. Urumva ko mu by'ukuri uyu muhungu nawe azi ibintu byinshi. Uyu muhungu yagendanaga na Ange bari bagacishije none muhungu akaba inshuti na Alexia Mupende. Alexia Mupende yarishwe, nyuma famili za kudesida Bertrand Ndengeye abari burongoruri, ariko umuntu bita Moses Twahirwa ni umuntu winjiye muri famiye kwa Kagame. Noneho si ukwinjira muri famiye gusa, mu ma businesses wajya kubona biriya byose byo kwita ingagi, ya myenda ya mishana na bya biki byose, mubona uriya muhungu niwe wabonye iryo soko ryose, ku buryo ubona abategetsi baza mu Rwanda bakagira gute uriya muhungu niwe byose wabifukuraga, ariko kugira isoko noneho ryo kwambika First Family kuva kuri kana gato kugeza kuri mwenyewe, banda kubwiriza ngo uriya mwana w'umusore azi muka Kagame, uriya kudodera umuntu uramupima hose mu gatuza, buriya azi size zose, niba amabere yaraguye arabizi, niba ataraguye arabizi, niba yakoze plastic surgery arabizi, mu matako uko bimeze, urabona ko ibintu n'umuntu uzi iriya famiye, abantu be baramubona nk'umuntu uri aho ngaho ngo w'umugeyi. By the way, n'ibyo by'ubugeyi nabyo barabimukoreshejemo kugira ngo bashobore kwigarurira bariya ba arena aribo bafite zirya ngagi na ya uzi ko bafite investment mu Ruhengeri, buriya rero nabyo babimukoreshejemo mu buryo bwa diplomasi kugira ngo biyegereze bariya baherwe babageye. Ayo mpamvu ubona umuntu bita arena yakundaga uriya Twahirwa Moses cyane, bigaragara ko Moses ni umuntu famiye yakoresheje mu bijyanye na business, inamukoresha mu bijyanye na diplomasi inyuriye mu bintu byo gusambana, kubera ko uriya batwahirwa niwe bari kwitaga abageyi bose b'abagabo bahabwa bari abazungu b'abageyi bagiye mu Rwanda muri gusura zangagi zabo n'ibiki byose. Iriya groupe ya barene ni iki groupe kinini kiba kirimo abagore n'abagabo ukwabo, kubera ko Moses ni umuntu winjiye mw'uriya muryango, ahubwo nkaba navuga ngo Moses ashobora kwicwa kubera ko afite amabanga menshi cyane atagomba gusohokana hanze. Yagize amerwa agira hanze, sinzi uko byagenze uramushukura ngira agaruka, ariko aho Seth Fuasi bashobora no kumwica, kuko ibi ngibi ntabwo bitangaje cyane, twabonye ejo bundi ntitwezi ko bashaka gutwara bariya ba Ange bashaka gutwara iriya inzu z'imideri ziwe, ariko akaba yarashatse
kubigwisha bakabona bamukeneye kugira ngo agaruke bakaba bagiye kumushyiraho ibyo biyobyabwenge kugira ngo bamwangishe bamukundaga bose kuko ifamili y'abageye ni ifamili ikomeye cyane irimo abakire benshi cyane kandi biyumva muri yatwahirwa kubera aziranye na bariya barene bose na bande ariko ukabona ko ari umuntu winjiriye ifamili akamenya uturi mu ibanga buriya twose aratuzi kuko uri umuntu wibereka kwa Kagame wumva iyo byagezeho n'aho umukobwa we amukunda aho byaje gupfira nta uhazi ariko urabona ko umuntu ufite amakuru nk'ariya byanze bikunze bagomba kumuhita n'uko bizagenda kose ariko naho tukagaruka inyuma tukareba uyo iriya famiye ishaka kuzatwara ibintu byose uyu munsi si nta kintu bapfuye uretse gushaka kumutwara inzu z'imideli uyu mwana wakora yateguraga ibya Miss Rwanda muribuka kid uwo bita Prince Kid nawe bagiye kumupimisha ibiyobyabwenge babuze ibyo bamurega urumva ko uwo bashaka kugira ngo batware ibintu cyangwa bagire gute bose babura icyo bakurega bagahita bakutwara mu biyobyabwenge kujya gupima biriya nta hantu byemewe nta hantu byemewe n'amategeko nta byemera ntabwo niba umuntu ari mu bugenzacyaha uzize umuntu ko ujije umuntu ko ya yabaye ngo yarafashe ku ngufu umugore kubera iki mujya kumupimisha bikwereka ko mu by'ukuri nta kibi ufite umurega ibi nibyo ubona ko n'uyu nawe nibyo bamukoze ibi babikoze na Jay Paul ibi byose bikagaruka tukareba abantu bose ukuntu bigenda bigenda ukabona ko ari ikibazo kirimo kandi gikomeye cyane iki kibazo wowe wakibonye gute uriya muhungu ntabwo azira ibiyobyabwenge mu kuvuga n'ibiki byose mu by'ukuri turabizi ko icyo arimo kuzira ni iriya nzu y'imideli bashaka gutwara nk'uko muri ya kesi ya Prince Kid uriya bategura Miss Rwanda bari bashatse kuyitwara ariko bakoresheje umuntu bita Miss Jolly afatanyije na Muka Kagame bashaka gutwara iriya Miss Rwanda bikwereka ko mu by'ukuri uriya muryango urimo urashaka gutwara ibintu byose ariko twahirwa we akaba harimo akarusho kubera ko n'umuntu wabaye mu iriya famiye umunsi ku munsi isaha ku isaha yahoraga hariya ku buryo ubona ko amakuru afite n'ibyo yibitsemo kandi ukaba barabonye ko ari umuntu ushobora kuba avuga ari free mu kuvuga badashobora kuzongera kwemera ko asohoka bikabwira ko bitagutangaza ejo wumvishije ko yapfuye yapfiriye muri gereza kuko iriya process barimo kumunyuzamo ni iyo kumwangisha abantu abamukundaga abakunzi be bose kugira ngo bati bavuga ngo yafataga ibiyobyabwenge n'ibiki ntabwo ibyo bamufatiye bamureze bavuga ngo afite pasiporo yanditsemo ko ari umugore niba aricyo cyaha bamurega bihuriye no kujya gupimisha umuntu ibiyobyabwenge ko atari mu muhanda atukana ko nta muntu yakubise ngo uvuge ngo yakubise umuntu wenda ngo bajye kureba niba ari muzima cyangwa atari muzima ibyo tugomba kubyibaza aho ngaho niho dushobora kwibaza ngo ibi bintu nabyo ni uguhohotera abantu barabikora cyane kandi leta nka ziriya zagiye zibikora aho bafata abantu bakabagira abasazi ku ngufu cyangwa bakabagira abanywari mu ku ngufu ariko bashaka kugira ngo babangishe opinion publique ni kimwe babitubwira oh la la iriya pasiporo najya kubona mbona iriya foto iri gucicikana kuri interinete ariko ninde se uyobewe ko rimwe mu mategeko ya mbere akomeye inkotanyi ari ukubeshya ubwo rero iyo pasiporo ntabwo njyewe nakwemera ko ari ukuri byashoboka rwose shanse nyinshi zirahari ko ari bo bayikoze kugira ngo babone uko bamufata barakora nka bya bindi nyine basanzwe bakora ubwo njyewe nkavuga ngo ni bya bindi Tito yavuze ariko we biramureba ngo baragukoresha barangiza kugukoresha bakakujugunya muri puberi barangiza kukujugunya muri puberi nyine ukarangira mu kimoteri nkaho uri umuntu utarigeze ubaho nkaho uri umuntu nta nubwo bakigufata nk'umuntu ibyo rero ni isomo ku bantu bose bari gukora kuri FPR ntuvuge ngo uri umutoni ubwo se waba umutoni kurusha bariya ba bodyguard ba perezida waba umutoni kurusha bariya ba Nobre Marara waba umutoni kuruta abandi bose twabonye bagiye bica dore uyu munsi washize ni Jay Polly uyu munsi wundi yari Rwigara uyu munsi uzakurikiraho azaba wowe kubigiraho inshuti kumenya amabanga yabo ibyo ni ibintu danjore cyane munyarwanda munyarwandakazi
aho uri hose kanguka ariko nkavuga ngo urugo rwanda niba ari rwiza kuki mu ruhatira abantu kuruzamo uwo musore niba yarasohotse akava mu rwanda akagenda agatangira iyo business mu butaliyani igasagisidinga kuki muza gushuka abantu mukabazana iyo abantu bari gushuka ngo ujye hariya abantu bari kugukura ngo ujye hariya ngo go visit rwanda aho niho hantu hambere udashaka kujya kubera ko ahantu hari heza nta n'umwe uguhatira kujyayo wowe ugomba kwigirayo ubwo rero nemeranya nawe ko bari muri gahunda yo kumwica yo kumukorera ibibi dore ko hari abantu kumena amaraso no gutwara business z'abantu ni ibintu nyine bagize umwuga ni ibintu bageze lifestyle kuri business niba bayishaka nta bindi njyewe abantu nka bariya sina ntabwo imana yampamagaye kujya kubavugira ariko abazi Elene ni mu mutabarizi ni mu muvugire nyaboneka ni mu hamagare hirya no hino kugira ngo koko ugende wambike perezida ariko nimumbwire umuntu kinani yigeze akora ibintu nka biriya ukaza ukamubera kugira ngo bete mubwire gakeya umuntu ugenda hari we kugira ngo twumvikane aho hantu neza turimo tubona Moses twahirwa ufata metero agapima taye zamuka Kagame akamenya body shape yiwe uburyo azamutereka mwirya myambaro akamenya ukuntu anje aramutereka muri sirime ziri mu myambaro urumva ni umuntu wabakorakoye ku mubiri hose azi utuntu twose ngo iriya famiye yayisanzemo mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho baza no gufatanya za businesses zitandukanye zaba ari zijyanye n'ibyo by'imideri wibuke ko nura mupende wishwe ari umuntu wagendanaga wakoranaga iyo mideri n'uyu nguyu twahirwa nabo bari inshuti bagendana urumva ko hari ikintu kirimo hagati ya Ange Alexia Mupende twahirwa wagendanye nabo bakobwa bombi urumva ko harimo ikintu kirimo kandi uriya muhungu azi ibintu byinshi cyane muri uriya rugo ku buryo bavuga ko atari kuwe rupfu ntabwo kumenya amabanga yabo nyine ni danjure cyane kuba inshuti zabo kubikururaho ukagira ngo nawe wasowe n'abamarayika nimutangire mwikuremo akarenge kanyu kuko murabona ko ruriya rupfu nta muntu n'umwe rutinya kugendana nabo kuko kugira ngo ugendane na perezida ugende umudodere ugende umubere umucakara ugende umukeze ariko hashira ukwezi tukumva ngo wakujyanye muri prison umuntu rero umwe aravuga ati nimureke nkeze umwami yesu kuko umwami yesu we ntabwo azankura nk'ibyo bariya bakora ndakubwiye ngo abantu babakeza mwese bizabagwa nabi bizarangirira ahantu habi abantu bazi ubwenge nibakurema akabo karenge murakoze ngaho rero rwose nahaturangirije ngira ngo ntabwo ndiriba nkugura ngo ugire ubutumwa bwihariye usiga kuko uketse niba hari ikindi wumva wavuga yerekane ko kunigana ijambo ushobora gusanga wenda hari icyo wari wabikiye abanyarwanda ijambo ni ryawe mu gusoza muri make turabona ko ibintu bikomeje kumera nabi ariko mukamumenye ko mwibuke ko imana ishobora byose kandi ko imana ariyo iri kudirija uru rugamba ruri kubayo niyo rwose komanda ini chifu nimukomere ku mana nimutangire mukanguke cyane mwiga uburyo se wowe uzakora iki umunsi wawe niba wakugezaho amajanja ese uzakora iki nimubona bahagurutse bashatse kubagirira nabi banyarwanda banyarwanda nimutekereze kure kuko muri ahantu habi mubana n'ibisimba ubwami butegeka u Rwanda ni ubwami butagomba gutegeka ku isi ahantu na hamwe kuko si ubwami bwo ku isi ni ubwami buturuke kuzimu nyaboneka ni mwambare urugamba kandi mushiri ku bwoba kuko utazagira ubwoba uwazanesha ndabakomeje cyane kandi ndabasengera buri munsi turi kumwe n'ubwo twebwe turi hano hanze ariko ku mutima turahorana nimwihangane ndabona ko ari agahe gatoya rwose
gutabarwa biri ku muryango murakoze murakoze cyane reka mbashimire mu izina rya radio umwe nk'uko bisanzwe rero nanjye nababwira ngo banyarwanda banyarwandakazi ntimugomba gucika intege ahubwo iyo urugamba rugeze ahakomeye ruba rugiye kurangira kandi twababwira ngo Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda ya bukuru bakuna muri z'icumu bagafungura bariya bacyuma kaidamanje bakarasira bantu nk'aba mushahidi abantu nk'abato mu rya bagamba bamuhaye ubuzima bwe bwose abantu nk'aba rusagara nta mpamvu yo kuba baburira muri ziriya gereza kubera ko tubizi ko nyuma y'ibi byose njya nkunda kubivuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza kandi ibi ngibi ni ukuri kuzasohora murakoze mwari kumwe nanjye François mutuye mungu nongera nshimira n'abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma nongere ngushimire madame Revera Pasteur Christine Coleman kuba twabagize kuri uyu mugoroba